Господина. Аминь. Амагамом Евангелии нагатифо, укуянитве на Йоха. Аминь. Muri icyo gihe i Yerusalemu bahimbazaga umunsi mukuru wo gutaha ingoro y'Imana. Hari mu itumba. Yesu yagendagendaga mu ngoro munsi y'ibaraza rya Salomoni. Abayahudi baramukikiza maze baramubaza bati uzakomeza kuturerengana ryari? Niba uri Kristo bitwerure ubitubwire. Yesu arabasubiza ati ndababwira mukanga kwemera. Ibikorwa nkora mu izina rya Data nibyo bihamya ibyanjye. Mwe ntimwemera kuko mutari abo mu ntama zanjye. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye, ndazizi nazo zikankurikira. Nziha ubugingo bw'iteka kandi ntiziteze gupfa bibaho. Byongeye kandi nta n'uzazinkura mu kiganza. Data wazimpaye aruta byose, kandi nawagira icyo ashikuza mu kiganza cya Data. Njye na Data turumwe. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Bavandimwe, turi mu cyumweru cya kane cya Pasika, icyumweru kiza umubyeyi wacu iduha kuzirikana kuri Yesu Kristu, umushumba mwiza, umushumba utarumanza. Yesu ati ndi umushumba mwiza. Nibyo koko, aziguha intama ze ifunguro rizishimisha. Abo bari n'abana bagenzi be bahinduye bemeye kuza mu gikumba kimwe cya Yesu Kristu, abo ngabo mu ijuru nibo bazasangira ikuzo n'umushumba mwiza. Ivanjiri uyu munsi ikurikira indi tubwira ko Yesu ari irembo intama zinjiramo, kandi akanaba umushumba utanga ubuzima bwe kubera intama ze. N'umushumba uhari ubuzima bwe agira intama ze kugira ngo zigire ubuzima kandi zibugire busagambye. Tuzi ukuntu Yesu Kristo akunda kudishurira ibanga ry'ubuzima bwe nyuma y'impaka agirana n'abamurwanya. Ni muri urwo rwego yavuze ko ari umuri rw'isi, ko yariho mbere ya Aburahamu, ko ari umugati utanga ubugingo, ko ari umwana w'Imana, ko ari we zuka. Aya mabanga ya Yesu Kristo, Yesu aduhishurira atwereka ko koko ari umuntu akaba n'Imana, ko atajya dusiga twenyine, ko buri gihe aba ari rwagati muri twe nk'umushumba uturagiye twese. Ari rwagati muri twe nk'urumuri tumurikira, nk'umugati uduhaza twese, nk'umwongeri utuyobora. Nta nubwo Ivanjili tubwira gusa ibyo umushumba mwiza, inatubwira ndetse n'imyitwarire igomba kuranga ubushyo bwe. Myitwarire dusanga mu magambo ya Yesu ubwe yivugira ati intama zanjye ndazizi, zumva ijwi ryanjye, nazo zikankurikira. Yesu Kristo rero niwe wiha abe akabyaho ubuzima, kuko abazi icyo bakeneye, icyo intama ze zikeneye. Aragira ati nziha ubugingo bw'iteka kandi ntiziteze gupfa bibaho, yongeye kandi nta n'uzazinkura mu kiganza. Data wazimpaye aruta byose, kandi ntawagira icyo ashikuza mu kiganza cya Data. Ni ngombwa rero natwe, niba koko twe turi abana b'Imana, turagiwe na Yesu Kristo umushumba mwiza, mbere na mbere kumutega amatwi, kumuha umwanya, kumwumvira, tukumva ijwi ry'umushumba wacu Yesu Kristo mu ijambo rye, mu bikorwa dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu mategeko yaduhaye, cyane cyane iryo gukundana, ari naryo riranga abamwumvise bakamukurikira bakemera kuragirwa nawe.
Yesu arongera ati intama zanjye zizwi ijwi ryanjye kandi zirankurikira. Gukurikira Yesu Kristo biri mu biranga umwigishwa mwiza, umwigishwa wemeye kwigishwa agafata agakurikira uwamwigishije. Intama zanjye ndazizi kandi zumva ijwi ryanjye. Imibanire y'umushumba mwiza n'intama ze irangwa no gutega amatwi nk'uko nari maze kubivuga, kandi ukamwemera ukamwizera. Intama iyo zitizera umushumba wazo hari igihe ajya kuzahura zikangira ariko agakomeza guhatiriza. Intama nziza rero niyumva ijwi ry'umushumba wayo, ijwi ry'umwungeri wayo, ikihatira kwera imbuto z'urukundo kandi ikagira icyizere w'Imana yamwereje ngo amubere umuvugizi nka Yesu Kristo. Umushumba mwiza, ikizamutubwira, kizakubwira umushumba mwiza, ni wa mushumba wumva intama. Igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya kiramutubwira ngo intama yakomeretse akayomora, irwaye akayivuza, ifite ibibazo akayitaho, yishwe n'inzara akayimenyera ifunguro. Nuwo mushumba rero natwe tugomba kureberaho, nta wundi ni Yesu Kristo, twese turagiye nk'abana b'Imana. Tumutege amatwi rero, nicyo kizaduha kubarirwa mu mubare w'intama ze mu gikumba kimwe abiri umushumba. Nitumutege amatwi tuzamukurikira, nitumukurikira tuzera imbuto nyinshi kandi imbuto yacu izagumaho. Nitwere imbuto tuzaba twunze umwe nawe nk'uko nawe na Data ari umwe. Nyagasani Yezu nabane namwe.